Ya, turashize noneho. Se mwavuye aho ngaho? I don't want peace. Kimwe. I want problems always. Ya, turashize noneho. Ahantu habazima. Kubagara se ngo nicyo cyabigize gutya? Yewe, uyu ntabwo yahinze, yakize kahetse kameze gutya. Ya, turashize noneho. Se mwavuye aho ngaho? I don't want peace. Kimwe. I want problems always. Izo ni za nyabingi ngaho ndebere kumva. Umujugujugu utanga uransetsa, oh nyirantare, ukuntu wejugunya biranzimisha, oh nyirantare, oh nyirantare, oh nyirantare, oh nyirantare, oh nyirantare. Kutakubona birakanyagwa, amaso ahora ashaka kukureba, oh. Ya, turashize noneho. Ahantu habazima. Waje niko waje, ntabwo wumvise ibintu bibaye hariya? Reka, ariko nawe ntukagire ubwoba, ni amazi yo mu giti. Ntabwo uzi ko imvura imaze iminsi Ngwino nkongorere, ngwino nkongorere. Nyongorera nawe rero. Buriya Maye nka kibaye ikigoryi noneho. genda. Walayi. N'Imana iduhaye umugisha. Twisubire hariya rero. Twagiye. Tugira n'ubu nabonye ariho hariya. Ndewe turaganira neza. Erega nabonye hariya ahangaha hameze neza, ni ahantu h'akabanga nyine gutya. Iyi nzu reka nyigushyiremo yo. Nyine genda ubanza uhatungaye, ko wajya umenya no kumakeya uno ntari umukobwa mwiza kiyogodi, uzi ko ari sawa ibyo ngibyo. Nagira vuba vuba kugira ngo hatagira n'umuntu. Wataganyutse na. Naho ubundi. Mwana gakeya. Naho ubundi nkaze nkwereke, urahirwa mwiza. Yego, ko ubwiza bwanjye se buriya usibye wowe ububona wagize. Ariko nta muntu utureba, turugira vuba. Gira vuba tugira nyine. Ubutaha. Gira vuba yewe, dore ibiti biri kunyica. Noneho utudo nkwereke kubera ko Oya, hano ntabwo yewe, ibiti biri ngo kunyica, nkwereke ntabwo tujye rero. byakunda. Ariko gira vuba, merewe nabi nyamara. Nyine ntwara gahoro nawe, jya umenya ko nanjye Reka jya umenya ko ari nko umukobwa kwiba, mwiza. jya umenya ko ari nko Kwiba se kwiba? Ngwino yewe. Ntwara gake nyine, ntwara gake, reka utange. Aha ngaha yewe, ni aha ngaha. Nawe rero ikibazo cyawe. Garama nyine, garama. Ndaje, ariko mbikora nyine, ntwara gake. Gusa ubwo wagiye. Ntwara gake ariko. Kandi twajya tuvugana neza. Nase wari kubitera. Wampa bya bintu. Bya bindi se nyine nari ariko ngo ntwara neza, reka ni. Reka nguhe ingwate. Oya, wigira ubwoba rega, ni umugisha w'Imana uyu nguyu. Eh, ngwino rero. Nyine none se wo kutitunganya neza. Sinukuri. Ikibazo cyawe uba ufite ifemba, uba ufite ifemba nawe. Maze nguhe telefone. Ariko se ayatsekoresha. Uri umugambanyi. Ndi umugambanyi se gute? Uri kujya kujya hejuru. Dore y'imvura. gutya ibiti biri kugira gutya nyine, amazi. Utu rwose turi mu gisambu, usura mu mafaranga ungana iki? Ushaka angahe? Nase wari uzi ko ngiye kugaramira hano ibintu umusaza wo muri iyi minsi rero By'ubucuti, byeri, burusheti. Ibyo se nabirya iminsi ingana iminsi 2 wawe. Jesus! Umusaza. Umusaza ubasha gutera akaguru. Nese niba ubasha gutera akaguru nyine Dore niyo mpamvu ukuntu nk'ubu nakugira nti. Ariko se ko mbona ujya ku ako dutwaje gake, banza ubone Gake, gake, gake. amafaranga, abanza ubone amafaranga. Angahe sangahe? Urabe 20,000. Oya, 10. 10 si byinshi, ndavuga ko njya nkora 10,000. Noneho. 10,000, ubu urabona uyu musatsi nishyira. Sinakubwira ko nkora kuri banki. God have mercy upon us. Yawe ntabwo indeba, icyo ndeba ni amafaranga. Noneho reka nguhe telefone, urumva telefone? Oya, urayampa. Urayama rw'umpa amafaranga. Mfite ingwate. Ubu singiye nayikura amanga Harimo amafaranga. Amafaranga se yayo yakuremo yayo. Ariko nanjye ntabwo reka mbanze nkwe nuko kabera. Banza unyishyure. Wasanga ryaraguye ukaba umpangitse. Niba Oya nabeshaga. None se nyine. Maye kibaye ikigoryi noneho walai. Bituma twiteza n'abantu. Nagusa ndagutari wanjye. Agushyira telefone ubundi iyi ngapfa kukamika. Ariko hano aha hantu ni habi buretse shaka ahandi hantu rwose. Ufite courage. Nyine buretse. Ntigiheri kirya umuntu uruhu. Buretse. Wajya utwara agakinga. Hano ushaka. Kaka tujye hano. Yaha turashize noneho. Kandi sinamunsi nakubwiye ngo uceceke. Niba leta nzi umugisha. Ariko si buretse. Yaha turashize noneho.